Uhita umenya ko uwo musore akwanga. Icya mbere, iyo mwagiranye ibibazo, wumva ko muri utangira wumva watangiye kwivugisha ngo n'ubundi ngo reka dufate ngo time ngo igihe runaka cyo kuruhuka, ngo reka tube turutse mu nk'icyumweru kimwe tutavugana. Umva wakwikuraho nyine, ugatangira ukinginga ngo hoya, ngo ni ukuri, ngo ibibazo bisanzwe bibaho, ngo ariko ngo ntabwo twahita duhita dufata pause, ngo mbese ngo bya pause ni ibiki. Igihe cyose aba akwikuraho, wowe umwishyiraho. Iyo relationship izakuriza, izakubabaza, izagutera agahinda, kubera ko umusore agomba kuba agukunda nibwo relationship ikunda. Niba atagukunda cyane, menya ko kabaye. Ikimenyetso cya kabiri, icya kabiri kizakubwira ko umuhungu mukundana kwanga, agufatikanya n'abandi bantu kukuvuga nabi cyangwa se kukubwira nabi. Niba ujyanye nk'umuntu ikibazo muri kumwe ahantu, afata side y'abo bantu aho kugira ngo agufate, afate uruhande rwawe nk'umuntu mukundana, aho gufatikanya n'abo bantu bakakuvuga nabi, bakakugira umunyamahanga.